YouTube channel ya Rwanda Bridge Builders. Kugira ngo amakuru yacu azajya kugeraho ku gihe, iyandikishe ukora icyo bita abonnement cyangwa se subscribe, hanyuma kandi ntibibagirwe gukora share cyangwa se partage. Murakaza neza kuri channel ya Rwanda Bridge Builders. Urambiwe u Rwanda rurangwa n'ubwicanyi, urifuza igihugu kirimo ubwisanzure, munyarwandakazi, sanga Rwanda Bridge Builders. Rwanda Bridge Builders bisobanura abubatsi b'ibiraro by'ubumwe bw'abanyarwanda. Rwanda Bridge Builders ni iteme rihuza abaranira impinduka nziza mu Rwanda. Munyarwanda ukunda igihugu cyawe, waba mu ishyaka cyangwa ishyirahamwe rya societe civile, wikorera mu bwigunge, sanga Rwanda Bridge Builders. Mufatanye ibyo bikorwa by'indashyikirwa, mukuru u Rwanda ku ngoyi y'igitugu, maze twubake ubumwe bwacu ngo nkingi y'amahoro arambye. Intego ya Rwanda Bridge Builders ni ukubaka u Rwanda rutubereye twese. Rwanda Bridge Builders ni iteme rihuza abanyarwanda. Ariko ntitwibagirwa ko turabana mu Rwanda. Banyarwandakazi, nshuti mwese mutwumva, bahaye ikaze kuri uyu muyoboro w'urwego nyunguranabitekerezo ruhuza amashyaka ya politiki n'amashyirahamwe ya societe civile nyarwanda akorera hirya no hino ku isi. Mwumvise ko ku matariki ya 23 na 24 Gicurasi umwaka ushize, amashyaka ya politiki nyarwanda akorera mu buhungiro ndetse n'imiryango ya societe civile ikorera hirya no hino ku isi yakoze inama yifashishije ikoranabuhanga. Iyo nama ikaba yarigamije guhuza ingufu kugira ngo bagire ubushobozi bwo guharanira impinduka mu Rwanda. Impinduka yo gukura abanyarwanda ku ngoyi y'igitugu n'iterabwoba bashyizweho n'ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi umaze imyaka 26 buyobora igihugu cyacu. Muri iyo nama yamaze iminsi 2, ayo mashyaka niyo miryango ya societe civile bashyizeho icyo bise urwego nyunguranabitekerezo. Mu Gifaransa babyise cadre de concertation des partis et des organisations de la société civile, naho mu Cyongereza ni Rwanda Bridge Builders. Uyu muyoboro turimo kuvugiraho intego zawo ni ugutangariza abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda gahunda n'ibikorwa by'urwo rwego. Yewe ubagezaho iki kiganiro kibimburiye ibindi, nitwa Jean Baptiste Nkuriyingoma. Naje mu rwego nyunguranabitekerezo ndi intumwa ya Institut Sendashonga. Ndi kumwe muri iki kiganiro n'abahagarariye komite nshingabikorwa babiri, baraza kubibwira. Ndi kumwe kandi n'abahagarariye itsinda ry'itangazamakuru, nabo baraza kubaramutsa. Muri aka kanya ndagira ngo nk'ijambo umuyobozi wa komite nshingabikorwa Bwana Gilbert Mwenedata abaramutse kandi ababwire uburyo yinjiye mu rwego nshingabikorwa ishyaka yaje ahagarariye. Bwana Gilbert Mwenedata, ijambo ni ryabo. Jean Baptiste Nkuriyingoma, turabashimiye, ari wowe ndetse ari abadukurikiye, ariko no mu buryo bw'umwihariko na bagenzi banjye turi kumwe muri kino kiganiro. Nk'uko bivuze, amazina yanjye nitwa Gilbert Mwenedata, nkaba ndi mu rwego nyunguranabitekerezo. Nk'uko bivuze, twarahahuriye duturutse mu miryango itandukanye, yaba iya societe civile cyangwa se amashyaka ya politike. Nge nkaba nturuka mu ishyaka rya politike ryitwa iPad Umuhuza. Hanyuma ku munsi wa none turi kumwe mu kiganiro, nkaba mpari nk'uko wabivuze nk'umwe mu bantu bo muri komite mpuzabikorwa ya Rwanda Bridge Builders cyangwa se urwego nyunguranabitekerezo. Nkaba rero numva nanjye nejejwe no kugira ngo tubane kandi tuze kuganira ku munsi wa none. Murakoze. Urakoze cyane Gilbert Mwenedata. Umutumirwa wa kabiri ngira ngo duhe ijambo ni Ambassadeur Jean Marie Vianney Ndagijimana.
ni umwe mu bagize komite mpuzabikorwa, akaba ari n'umuvugizi w'iyo komite. Nagira ngo nawe tumuhe ijambo aramutse abantu bose barimo kumva iki kiganiro, ndetse atubwire uburyo yaje mu rwego nyunguranabitekerezo, ishyaka cyangwa ishyirahamwe ahagarariye n'aho abarizwa muri iki gihe. Bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, ijambo ni iryawe. Murakoze cyane muvandimwe Jean Baptiste Nkuringoma. Ndagira ngo ndamutse abakurikiye iki kiganiro bose, ni ukuvuga abanyarwandakazi n'abandi bose bazi ururimi rwacu aho batuye hose ku isi. Ndagira ngo kandi nanjye nifatanye n'abo twazanye muri iki kiganiro, ni ukuvuga njyewe na Gilbert mwene data n'abandi ugiye guha ijambo mu kanya, kugira ngo nabo bavuze ko ari abahagarariye itsinda ry'isakazamakuru, nabo kandi bazaba bafite uruhare muri uriya mushinga wavuze twatangije. Biraba byiza ko nabo ubaha ijambo. Ubundi rero njyewe ndi muri societe civile, ndi mu miryango ibiri izwi bihagije, ariko cyane cyane hari uwitwa Ibuka Bose Rengera Bose, mu gifaransa tuwita Mémoire et Justice pour tous. Hakaba n'undi nawo ntanga mu bitekerezo, nkaba no muri comité de coordination witwa Comité pour l'unité, la paix et la réconciliation, ariyo CUPR, mu Kinyarwanda tuyita inteko y'ubwiyunge. Nayo kandi irahagarariwe muri Rwanda Bridge Builders. Ubwo navuga nahagarariraho, uretse ko icyo nakongeraho nyine wabivuze, nuko bagenzi banjye bangiriye icyizere bansaba kubabera umuvugizi. Impamvu simbizi, ariko ubwo nuko bangiriye icyizere bakaba bumva nabikora nkabikora neza. Urakoze cyane. Impamvu ubwo nuko bazi ko bishoboye, ukaba ufite n'ubunararibonye. Nibutse ko wakoze imirimo myinshi muri leta, wabaye minisitiri w'ububanyi n'amahanga, wabaye ambasaderi mu bihugu binyuranye. Ibyo byose ni ibintu bituma wenda bumva bafite icyizere. Ukaba rero wanashinze imiryango irengera abanyarwanda aho ugereye mu buhungiro. Ibyo byose ni impamvu zumvikana. Ubu rero turi kumwe n'abantu babiri bari muri komisiyo mu itsinda ry'itangazamakuru. Nagira ngo nsabe perezida w'itsinda ry'itangazamakuru Robert Mugabo w'Indekwe gusuhuza abatwumva no gusobanura uburyo yinjiye mu rwego nyunguranabitekerezo n'aho abarizwa muri iki gihe. Bwana Robert Mugabo w'Indekwe, ijambo ni ryawe. Ndagushimiye cyane Bwana Nkuringoma. Mbanze nsuhuze abatwumva bose, mukomere cyane. Njyewe rero nkaba nk'uko bivuze mpagarariye iri tsinda, nkaba nandi muri RBB kugira ngo nanjye nze gutanga umusanzu wanjye wo kubaka ibiraro hagati y'abanyarwanda. Nkaba naraje nturuka muri societe civile, aho mba mu muryango wa Jambo wa Isabel. Murakoze. Urakoze Robert Mugabo w'Indekwe. Nagira ngo na mugenzi wawe Abdallah Akishuri afata ijambo asuhuze abatwumva, atubwire uburyo yinjiye mu rwego nyunguranabitekerezo, umuryango cyangwa ishyaka ahagarariye n'aho abarizwa muri iki gihe. Bwana Akishuri Abdallah, ijambo ni ryawe. Murakoze cyane Bwana Jean Baptiste Nkuringoma kuba mumpaye ijambo, kugira ngo mbone akanya ko kuramutsa abadukurikiye, abanyarwandakazi mudukurikiye. Ndabaramukije mwese, ndaramutsa kandi namwe turi kumwe hano muri iki kiganiro. Nk'uko rero wabivuze, nitwa Jabo Akishuri, nkaba ndi umunyamabanga w'itsinda ry'isakazamakuru ya RBB. Nkaba narinjiye muri uru rwego rwa RBB mpagarariye ishyaka ryitwa UFF Indangamirwa. UFF bisobanura United Freedom Fighters. Nkaba ndi perezida waryo. Nkaba rero nanjye naragiriwe icyizere mu itsinda ry'isakazamakuru kuribera umunyamabanga. Murakoze. Murakoze kuba muramukije abatwumva, mukaba muvuze n'uburyo mwinjiye mu rwego. Nagira ngo rero ikiganiro tugiye gutangira bahe wenda ingingo z'ingenzi numva twakwibandaho. Nagira ngo ingingo ya mbere tuza kwibandaho
ibe impinduka. Navuze ko urwego nyunguranabitekerezo rwashyizweho hagamijwe guharanira impinduka. Nagira ngo rero rwose dusobanukirwe n'iyo mpinduka. Ese koko abanyarwanda bashaka impinduka cyangwa se ni abanyapolitiki, ni ababa hanze y'igihugu bashaka impinduka gusa? Ikibazo cya kabiri ngira ngo tuze kuza kuganiraho cyerekeye ibyo tumaze iminsi twumva, ibyemezo byafatiwe Geneve mu Busuwisi. Twumvise ibihugu byinshi by'amahanga byamagana leta y'u Rwanda ku birebana n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Numva ari ikibazo gikomeye cyane twari dukwiye kuganiraho, kuko kugeza amagingo ya bundi igihugu cyacu cyatangwagaho urugero, nicyo cyavugaga neza mu gushyira amajyambere mu gihugu, mu kubahiriza ibintu byose. Ese habaye iki gituma hafatwa ibyemezo bimeze gutyo? Ese amahanga nayo yaba ashaka impinduka nk'iyo twebwe tuvuga? Ingingo yindi nashaka ko tuza kugarukaho yerekeye iriya ntambara iri muri Repubulika Centrafrica. Ubundi Repubulika Centrafrica ntabwo ari hafi cyane y'u Rwanda, ariko muzi ko hari ingabo z'u Rwanda zoherejweyo, zimwe ziri mu rwego rwa l'ONU, zagiye zitabaye amahanga, mbega communauté internationale izi ibyo ari byo, ariko hari n'izagiye kurwanira uruhande rumwe, kurwanira leta y'icyo gihugu. Nagira ngo tubiganireho turebe ingaruka zabyo, kuko amakuru atugeraho nuko hari abanyarwanda benshi ubu ngubu bataha mu masanduku, baragiye bazi ko wenda bagiye gutabara, bagiye kurwanira igihugu, ariko bakaba bataha mu masanduku. Ese icyo kibazo ubu cyifashe gite? Ingingo ya kane ngira ngo tuze kuganiraho yerekeye ubufatanye. Ikibazo cy'ubufatanye hagati y'amashyaka cyakunze kunanirana. Nagira ngo abayobozi ba Bridge uru rwego baze kudusobanurira imigambi bafite kugira ngo ubufatanye buzabashe noneho kugerwaho neza. Mbere yo gutangira ibi bibazo, nagira ngo wenda banze nsabe umuyobozi w'urwego nyunguranabitekerezo Bwana Gilbert Mwenedata tunyuremo muri make amavu n'amavuko y'uru rwego. Ese uru rwego barushinze kuziha impamvu? Ese ko hashize ngo amezi 7 rugiyeho, umuntu yavuga ko rumaze kugera kuki? Bwana Gilbert Mwenedata, nagira ngo bitunyuremo magambo make. Jean Baptiste murakoze. Icyo navuga nkuko mubinsabye ku bijyanye no kuba urwego nyunguranabitekerezo rwaragiyeho, impamvu nyamukuru yabiteye navuga yuko ari ikintu cyabonwaga na buri munyarwanda wese, cyo kuba hagati y'abanyarwanda muri rusange harimo ikintu kijyanye n'urwikekwe no kudakorana no kutizerana no gutinyana. Ibyo ukabisanga mu banyarwanda aho bari hirya no hino ku isi, ku buryo buri wese yabonaga yuko hariho ikibazo. Kuko nk'uko wari uvuze ku bijyanye n'impinduka, kugira ngo tubone impinduka buri wese yari azi yuko ari ngombwa ko duhuriza hamwe imbaraga, ko twese tubasha kuba twakora ariko tukagira icyo tugeraho ari uko dukorana, ariko ugasanga ntabwo birimo gukunda. Muri make rero icyo navuga, wasobanuye neza rwose igihe twatangiriye muri Gicurasi y'umwaka ushize, kandi tugatangira duturuka mu miryango ya politiki itandukanye, hariho n'imiryango ya societe civile itandukanye. Icyo twavugaga kandi twatekerezaga kwari ukuvuga ngo u Rwanda dushaka kubaka ni rumwe, twese tukarubanamo nk'abantu basangiye igihugu, basangiye ibyiza. Aho nimvuga ngo dusangiye ibyiza, amateka tweretse ko n'ibibi tujya tubisangira, wenda mu bihe bitandukanye ariko twese bikatugeraho. Aho rero iryo shyaka n'ubwo bushake nibwo bwatumye tuvuga ngo ni byiza ko twaza tukajya hamwe, ni byiza ko twaza tugatekereza u Rwanda rutari urwacu gusa, ahubwo ruzaba n'urw'abana bacu n'abuzukuru bacu, bakaruturamo bumva batuje batekanye. Ikero navuga yuko ni nkaho ari cyo kintu nyamukuru cyatumye abo bayobozi batandukanye bahurira hamwe mu mwaka ushize, ari ukuvuga ngo reka duhurire hamwe twumvikane ku Rwanda dushaka,
hanyuma dushyireho ingamba zatuma turugeraho. Muri make ntatinze, iyo niyo ngingo nyamukuru yatumye twihuza. Ibindi bijyanye n'ingamba n'ibindi nk'ibyo ngibyo wenda niyo twazabivuga ikindi gihe, ariko ubumwe bwacu, igihugu cyacu cyiza uyu munsi ndetse n'ejo hazaza, ni nk'aho ari cyo kintu navuga cyadusunikaga. Duhuye twumvise ko tugihurijeho, turavuga ngo reka twihurize hamwe muri uru rwego nyunguranabitekerezo, noneho tuzajye duhura koko twungurana ibitekerezo, duhure dutekereze u Rwanda dukeneye ejo kandi dukore ku buryo turugeraho. Niho hazanamo icyo kintu, iyo myumvire yo kuvuga ngo hari impinduka dushaka kandi hari impinduka twiteguye guharanira, kugira ngo umunyarwanda abashe kuva mu butegetsi bw'igitugu bwa FPR arimo ku munsi wa none ahangaha, kugira ngo umunyarwanda abashe kubona umucyo n'ibyishimo n'umunezero. Raporo nyinshi zikunda kugaragaza ko uyu munsi wa none umunyarwanda atabifite. Muri make numva aricyo nabwira abadukurikiye cyatumye twihuza. Urakoze cyane Gilbert mwene data. Ahubwo ikibazo nashaka kubaza ku ngingo ya mbere twagomba guheraho, ndumva watangiye gusa n'ugisubiza. Ndagira ngo ngewe nuza tuganire kuri iryo jambo ry'impinduka wakunze kuvuga cyane. Iyo mpinduka Bridge ishaka kamusubiramo cyane, ese abanyarwanda bose barayishaka? Ese aho ntabwo wenda ari iby'abanyarwanda baba mu mahanga, abanyapolitiki barwanya ubutegetsi bifuza bonyine? Kuko ndabibariza yuko ntabwo harashira igihe muri 2015 ubwo manda ebyiri za Perezida Paul Kagame zari zirangiye, ubundi hagombaga kuboneka abandi bantu bashya biyamamaza. Ariko nk'uko tubyibuka, abanyarwanda benshi bikoreye ibitukuru, ibiseke, inkangara, bajya mu nteko ishinga amategeko ngo bajyanye ubutumwa bw'abaturage bugira buti nyamuneka ntidushaka impinduka, turashaka ko Perezida Kagame akomeza kuyobora igihugu cyacu. Akaba ariyo mpamvu basabaga ko itegeko nshinga rihinduka, hakajyamo yuko ashobora gukomeza kuyobora igihugu. Ubu ngubu nyuma y'imyaka mikeya twavuga ko ubu ngubu noneho impinduka bayishaka, cyangwa n'icyo gihe wenda barashakaga barapfukiranwa. Ibi ngibi ndetse nakwibaza ko wari muri iki gihugu, ndibutsa ko wiyamamaje kuba Perezida wa Repubulika, bakaza kuza kwiyamamaza ku mpamvu wenda baza kudusobanurira. Ariko cyane cyane ndashaka kubaza niba iyo mpinduka twebwe tuvuga ubu ngubu atari ibyifuzo by'abanyapolitiki cyane cyane baba hanze. Ese mu Rwanda iyo mpinduka mufite ibimenyetso by'uko abaturage bashaka impinduka? Bwana Gilbert mwene data. Cyane rwose, ibimenyetso by'uko abaturage mu Rwanda bashaka impinduka ni byinshi cyane. Wenda nshobora kwihuta nkakubwira bike muri byo, ariko mpereye kuri kiriya wari uvuze, kuba mu 2015 twarabonaga abaturage bikoreye ibiseke. Emwe hari n'abivugiye mu itangazamakuru yuko babatwaye ngo bajye kubyikorera ariko batazi ibyo ari byo. Nk'uko bivuze nari no mu Rwanda, nibuka yuko bazaga ku rugo rwawe ngo sinya uvuge yuko ushaka ko agumaho utabibasabye, utanabishaka. Ngewe waje kundeba namubwiye ko ntabyo nshaka, ko nubwo yaje iwanjye ariko ntabwo nigeze mu by'ukuri mutumira kugira ngo aze kunsaba gusinya. Ariko bivuze muri rusange wasangaga icyo gitutu. Wenda icyo nasobanura nuko icyo gihe waje iwanjye ni umuntu ushinzwe umutekano muri quartier. Ntabwo ari abantu benshi bashoboraga kuba basubizayo umuntu nk'uwo nguwo. Ariko ntatinze, icyo nasobanura nuko icyo gitutu nuko gukanga abantu kwatumaga benshi bashobora gusinya batabishaka. Uwasinya atabishaka yashoboraga no kuba yakwikorera n'ibyo biseke. Wikoreye ibyo biseke yashoboraga no kujya mu cyumba cy'itora agatora uko bashaka cyangwa bakamutorera uko bashaka. Noneho icyo rero uvuga ute se abanyarwanda koko
bagaragaje ko babishaka kiriya gihe bashaka ko nta mpinduka zibaho. Ubundi ibyo bintu ubwabyo muri kamere muntu ntibisanzwe kuvuga ngo hari ubwoko bw'abantu, ubwo nimvuga ubwoko bumva abanyarwanda, ngo budashaka impinduka, ngo bashaka ko ibintu biguma uko byahoze. Oya, ntabwo ariko byagenze, ahubwo nk'uko bisanzwe mu mateka y'abanyarwanda ni kenshi ku bijyanye no guhitamo umuyobozi w'igihugu, kuva u Rwanda rwabaho na n'uyu munsi bisa nk'aho icyo kintu abanyarwanda batarabona ayo mahirwe yo kuba bavuga ngo umuntu niwe bihitiyemo. Icyo rero navuga rwose kimwe nuko oya, ntabwo kiriya gihe bagaragaje ko banze impinduka, na n'uyu munsi ntabwo kuba zikenewe ari abanyapolitike bazisaba cyane, ahubwo abanyapolitike baba bakwiriye kumvikana nk'abantu bavugira abaturage bahagarariye. Iyo rero muri kuvuga kenshi niyo tuvuga ntituba tuvuga ibyacu, ahubwo tuba tuvuga ibyabariye abanyarwanda duhagarariye, inyota n'ibyifuzo byabo. Numva ari urwo rwego byabonekamo ibyo dusaba cyangwa se twifuza ko tubisabira abanyarwanda duhagarariye muri iyo miryango isaga 30 duhuriye muri Rwanda Bridge Builders. Urakoze cyane. Nashaka kujya ku kindi kibazo, ariko hari icyo ntekereza kuri ibyo by'impinduka. Hari abantu bamaze iminsi bo mu Rwanda bamaze iminsi bavuga bati turambiwe kubona leta iduturaho ibyemezo, tukumva inama ya guverinoma yateranye ibyemezo bakabitangaza nka 6 z'ijoro, bugacya bavuga ngo guma mu rugo. Turambiwe ibyo bintu kuko nta nubwo baba bitaye ku kibazo cy'abaturage, ku bibazo, ku mibereho nyayo y'abaturage. Habwo umuturage bamubwira ngo guma mu rugo, batazi ko umuturage akeneye kugira gusohoka agakora imirimo ituma uwo munsi arya. Bakavuga bati guma mu rugo ni ikintu leta y'u Rwanda irimo gukopera amahanga, irimo gukopera ibihugu by'i Burayi. Ntibyumvikana ukuntu iyi leta ahubwo itatekereza imibereho y'abanyarwanda, ikaba igira gutya umunsi umwe ikavuga bati guma mu karere. Bakavuga ngo guma mu karere wari ufite ibicuruzwa waranguye ugomba kujyana gucuruza mu kandi karere, cyangwa mbega ubuzima bwawe busaba ko uva mu karere ujya mu kandi. Ese ibyo bintu nabyo byaba bifite impamvu ituma abanyarwanda bumva binumira ubutegetsi baharanira impinduka? Wenda nasaba Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana kudusubiza kuri icyo kibazo. Urakoze cyane Nkuringoma. Icyo kibazo mu by'ukuri nk'uko bisobanuye neza kijyanye n'igisubizo mwene data guhaye, mbese gishamikiyeho. Kiriya kiragaragaza ko mu Rwanda koko hakenewe impinduka. Iyo leta igeze aho yirengagiza akababaro k'abaturage, igatoranyamo kugira ngo yibonere imfashanyo z'amahanga, kuvuga ngo covid yaciye ibintu, ariko igafungirana abaturage mu mazu itanabafasha, za mfashanyo zivuye mu mahanga zigatwarwa n'abayobozi cyangwa akaba ari zo bivuza. Urumva ko haba hari ikibazo gikomeye, ibintu biba bigomba guhinduka koko. Abantu barapfa batishwe na covid mu Rwanda, ahubwo bishwe n'inzara, abandi imitwe ikabura kubera kwibaza urwo rusyo babageretseho n'iyo covid wenda batayibona. Ariko twibutse kandi ko covid mu by'ukuri hari ahantu iri cyane cyane nko muri za prison. Hari covid ikomeye cyane, abanyururu barapfa ariko ntibivugwa. Ibyo ari byo byose rero covid yatumye abaturage basa n'abibohora ubwoba. Abaturage biragaragara ko bibohoye ikintu cy'icyoba bari bafite, ariko ubu noneho bikagera aho bibarenga. Mu gitondo ukabona umuntu utarasanzwe azwi mu Rwanda afashe ijambo akanenga gahunda za leta, ku mugoroba hakaza undi, ndetse abantu bakishyiramo bakavuga bati ntabwo tuzongera gukurikiza amategeko ya leta, bakerekana Bibiliya ko ariyo ntwaro yabo, ko iby'amategeko ya leta batabyemera kuko yuzuyemo ibinyoma. Ikindi rero ubwo wenda umuntu yakongeraho nuko icyo kibazo cya covid kijyanye n'uburenganzira bwa muntu, gufungirana umuntu
ntumufashe kandi nta kazi agikora, ntumuhe imiti yo kuba yakwivura cyangwa yavurwa, ihabanye n'uburenganzira bwa muntu. Tugarutse ku burenganzira bwa muntu mu byo mwene data yagusubije, kuba abanyarwanda koko ngo baragaragaje ko bashyigikiye Perezida Kagame bakaba batifuza impinduka, mu by'ukuri impamvu ya mbere ni uko nta kwisanzura kuri mu Rwanda. Abaturage ntiwababwira ngo nibiyahure ngo bajye mu myigaragambyo cyangwa bajye guhangana n'igipolisi, guhangana na RIB, kandi bazi ko bari bubarase. Iryo terabwoba leta yashyize mu baturage niryo rituma n'abashaka impinduka badatinyuka kubivuga. Mwene data asobanuye ukuntu bagendaga inzu ku yindi basinyisha abantu. Urumva rero niba umuyobozi w'umudugudu wera hagarariwe n'umutekano akaza ati sinya, nudasinya uzareba ikizakubaho. Icyo gihe umuturage ntabwo tugomba kumurenganya, igihe kizagera kandi ndakeka ko cyatangiye kugera, abanyarwanda bagaragaze ibyo batishimiye kandi bahindure ibintu. Murakoze Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana. Ubwo tukivuga icyo kibazo cy'impinduka, nagira ngo tugaruke ku kibazo nshaka ko tuganiraho cy'amahanga nayo usanga asa n'aho arimo guhindura ibitekerezo byayo ku Rwanda. Mu cyumweru gishize twumvise imyanzuro yafatiwe i Genève mu Busuwisi urwego rw'umuryango w'abibumbye rwita ku kiremwamuntu, ku burenganzira bw'ikiremwamuntu. Hafashwe imyanzuro myinshi yamagana leta y'u Rwanda, bavuga ko mu Rwanda hakorwa ibintu by'ubwicanyi, ibyo bise mu Gifaransa exécution extrajudiciaire, ko abantu barigiswa, ko haba ibintu bya torture, ko haba bavuga ko nta bwisanzure buhari, ko nta demokarasi ihari. Ibintu twebwe abanyarwanda baba mu mahanga cyangwa bari mu opposition tumaze imyaka myinshi tuvuga, umuntu akagira ngo amahanga ntabwo abyumva. Ejo bundi twagiye twumva babivugiye icyarimwe, ndetse bigiye kuba akarusho twumva igihugu nk'Ubwongereza cyafashije cyane iriya leta kuva yashingwa, ndetse na mbere y'uko ishingwa abantu bakeka ko Ubwongereza wenda bwanayifashije mu ntambara yashyize FPR ku butegetsi. Twagiye twumva icyo gihugu hamwe ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibindi bihugu binyuranye, kumva nka Indonesia ifashe ijambo, kumva nka ibihugu hafi byinshi cyane byo ku isi bivuga ko iriya leta yitwaye nabi. Ese byaba bisobanura ko amahanga nayo ashaka impinduka? Ibyo bintu mwebwe mwabyakiriye mute, Bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana? Urakoze cyane muvandimwe Nkuringoma. Icyo kibazo ni ikibazo koko kigomba kwitabwaho. Ndabwira cyane abanyarwanda bari mu Rwanda ariko n'abari mu mahanga bamenye ko amahanga siyo azatubohora, amahanga siyo azatuzanira impinduka. Twe tugomba gufata ibizemezo tukagaragaza nyine ko mu gihugu cyacu abanyarwanda bamerewe nabi, ibyo bikamenyekana bikumvikana. Muri iyi myaka rero yagiye ihita dukorana n'imiryango irengera ikiremwamuntu nka za Human Rights, Amnesty International, Fédération Internationale des Droits de l'Homme, Ligue Internationale des Droits de l'Homme, n'indi miryango. Ni myinshi dukorana nabo, iyo nabo kandi bakadufasha, ibyo tubabwiye bakabyiga neza, bagakora za enquête, noneho bagakora za raporo babigeza ku miryango mpuzamahanga nka ONU n'ibindi bigo bikomeye bikurikirana imibereho myiza y'abaturage bo ku isi. Navuga ko mu by'ukuri witonze ukabireba, kuva umwaka ushize abatari babizi babimenye, kuva twakwishyira hamwe turi imiryango 37 tugatangira kujya tubwira ibihugu by'amahanga, tubabwira ukuri, tubamenyesha ibibera mu gihugu cyacu, tuvugira abanyarwanda. Rimwe na rimwe tubikora tutanabisakuje rwose mu bucece, kuko kugira ngo umuntu akumve si ngombwa kujya kuri radio, ariko twandika amabarwa. Kera twarandikaga wenda bakadusubiza, ariko bakadusubiza hari ibintu by'icyubahiro gusa. Ariko ubu ngubu iyo twanditse ibarwa tukandikira umuryango uwo ari wo wose,
tukandikira igihugu icyo ari cyo cyose. Urugero natanga ni nka Commonwealth, bakabona hariho signature 37 z'imiryango 37 n'indi wenda ibitasinye ariko ibishaka. Burya ntabwo ari ibicucu, abazungu bagera bakavuga bati ndavuga abazungu ariko ndashaka kuvuga abanyamahanga. Bageraho bakavuga bati niba abantu bose bakorera mu mahanga batavuga rumwe na leta y'ingoma ya Paul Kagame, niba bose bishyira hamwe bakavuga ibi bintu, nuko bifite ishingiro. Noneho bakavyiga bagasanga ko ibyo twababwiye tutabeshye. Ngewe maze imyaka myinshi ako kazi ngakorana bagenzi banjye bo muri societe civile, ariko nari ntarabona ukuntu amahanga abyitabira koko kuba twishyira hamwe tugashyira ingufu hamwe tugasobanurira amahanga inshuti n'abatari inshuti, bigatuma bagenda bumva imiterere y'ubuzima bw'abanyarwanda mu gihugu cyacu. Ariko noneho bakabona nuko natwe dufashwe na leta y'igihugu twitwa ko dukomokamo, bakareba ukuntu ingoma ya Paul Kagame yica abanyarwanda mu mahanga. Mwibuke kuva rwose nyuma ya 1994 FPR yafata ubutegetsi, batangiye kujya bica abantu mu mahanga. Abambere n'abanyarwanda bari barahungiye muri Kongo, muzo kuntu bishe imbaga. Ubwo simvuza bicirwaga mu Rwanda, ndavuga igituma amahanga amenya ibihabera. Ntabwo wajya kubeshya abanyekongo ngo leta ntiyigeze yica abanyarwanda, kandi izi ko muri Kongo haguye hatsembewe harimbaguwe abanyarwanda barenga 300,000. Kongo irabizi. Ntabwo wajya kubwira Kenya ko leta y'u Rwanda itica abanyarwanda bahungiye muri Kenya kandi yarahiciye Sendashonga, ikica Rizinde, ikica n'abandi. Ntabwo wajya kubwira Afurika y'Epfo u Rwanda rwubaha ubuzima bw'abanyarwanda kandi baragiye bakahicira Patrick Karegeya, bakarasa Kayumba bagashaka kumwica kabiri, n'abandi. Muri Zambia, muri Uganda murabizi ko bagiye bica abanyarwanda benshi, aho bashimutirayo. Yewe no muri Amerika ni Buraya hose bagerageje kujya bica bamwe mu bahagarariye abanyarwanda. Ibyo byose rero bituma amahanga amenya ukuri kubibera mu Rwanda, kandi icyo kintu ntabwo cyahagaze. N'ubu murabibona ko mu Rwanda hari abategetsi bakunze gufata ijambo bakavuga amagambo mabi cyane asaba abanyarwanda bakorera FPR kudusanga hanze ngo batwice badukore mu nkokora. Yewe n'ambasaderi w'u Rwanda i Paris aherutse kuvuga amagambo mabi cyane. Umuyobozi wa Ibuka hashize imyaka 2 nawe cyangwa n'umwaka umwe avuze amagambo ateye ubwoba asaba urubyiruko kuzadusanga hanze ngo bakatwica. Muri Ibuka Kabarebe wasabye urubyiruko nyarwanda ngo rusange urubyiruko rwahungiye mu mahanga uruze kubacecekesha no kubabuza kugira icyo bimarira. Yewe akagira naho basaba ko bagomba cyane kwibasira abana bazi ubwenge babona amanota meza mu mashuri. Ibyo byose rero bigeraho bigatuma amahanga nayo akanura, natwe tukabiherekeza tugasobanura. Kandi ntabwo tubikora ngo ni ukurwanya leta gusa, tubikora kugira ngo abanyarwanda bagire amahoro, ari abo mu gihugu n'abari hanze. Mwibuke ibimaze iminsi bibera mu gihugu, abanyamakuru bafunzwe, abazimizwa, abo mu ishyaka rya FDU, abo muri Green Party Bisereka, muganga wavuraga Paul Kagame biciye muri gereza mu gipolisi. Mwibuke urupfu rwa Rwigara, mwibuke n'abandi. Mwibuke ukuntu umuntu nka Niyitegeka kuva muri 2003 arafunze ngo nuko yiyamamaje kuba perezida. Amaze kwiyamamaza baramufunga, amaze imyaka myinshi cyane afunze. Mushayida araborera muri prison. Mwibuke ukuntu babanje gutoteza Kizito bakamufunga imyaka ingahe, bamusohora umwaka ushize bakamwica bakabeshya ngo nawe yari yahuye. Victoire Ingabire yamaze imyaka 8 afunze. Inkiko mpuzamahanga zikavuga ziti uriya mubyeyi yararenganye. U Rwanda ruti ntabwo twegwije amategeko tubyitayeho. Ubwo rero ni ukuvuga ko mu by'ukuri ibimenyetso birahari byinshi. Abo ushobora kuba nibagiwe bambabarire, kuko nko mu cyumweru gishize hari umuntu nanone ngo wiyahuye, bavuga ko yaba yari yahuye mu gipolisi muri province ya Rusizi, ngo yaba yari yahuye nawe, kandi umugore avuga ati bamutwaye ari muzima, baragenda
bamukorera iyicarubozo arapfa ntibanambwira babimbwira igihe cyararenze. Ibi rero ibintu bigaragaza ko mu Rwanda batubahiriza ikiremwamuntu ni byinshi cyane, ni byinshi ntawabivuga ngo birangize. Amahanga yose afite za ambasade i Kigali arakurikira ibihabera byose, barabikurikira. Biriya rero nibyo uteranya abanyarwanda babimenye, bamenye ko wenda impinduka iri hafi koko, n'abari bashyigikiye iyo ngoma bakageraho bakibaza. Ikindi rero cyatumaga mu by'ukuri nta byemezo bifatwa, kuko twese abayoboye imiryango mu mahanga tujya muri za minisiteri tubabwira tuti ariko kuki mufasha abantu babicanyi, bakatubwira bati nimwibagirwe ko habaye jenoside muri 1994. Ntabwo twafata ibyemezo byatuma abayobozi bo mu Rwanda bahagaritse jenoside bagira icyo baba. Buhoro buhoro ariko ibitabo bisohoka, murabizi ko hari ibitabo bimaze igihe byandikwa muri iki gihe kandi bifite uburemere, bikavuga ibyabaye. Wa wundi wavuze ko yahagaritse jenoside ahubwo bagasanga nawe atera ngo de nawe afite ibyaha bikomeye yakoreye abanyarwanda, agasanga ari umwicanyi. Umuntu yavuga rwose ko umuntu yavuga ko biriya amahanga yagaragaje ari inkuru nziza, kandi ko natwe tuzakomeza kujya duharanira ko mu gihugu cyacu haba umutekano ku banyarwanda, ko haba ubwigenge no kwishyira ukizana ku banyarwanda bose, ko ntabwo leta ifite uburenganzira bwo kwica umunyarwanda, kwica umunyamahanga ngo nuko yaba yarahagaritse jenoside cyangwa icyo yakwitwaza cyose, kandi twese tuzi ko atari nabyo. Nabandekeye aho wenda mwene data niba afite ukuntu yanyuzuza byamfasha. Cyokora mbere yuko wenda kuzuza nagira ngo wenda nongera akandi kabazo gatoya wenda arabisubiza rimwe. Turabona nyine ko bafashe ibyemezo byamagana, ariko abantu baribaza bati se kwamagana gusa birahagije? Ese haba hari indi ntambwe ishobora kuba y'ibihano? Kuko tuzi ko hari igihe ibihano aribyo wenda bishobora no gutuma leta ya Kigali yumva ikaba wenda yakora nka nkete, nko ku muntu witwa Boniface Twagirimana wahoze ayobora ishyaka FDI mu Rwanda, donc yari vice president mu rwego mpuzamahanga, ariko ariwe uriyobora mu Rwanda, wagize gutya akabura ari muri gereza. Kugeza ubu ngubu nta leta iravuga ko aho uwo muntu yamushyize. Ese hashobora nibura kwemerwa ko hakorwa nkete kuri icyo kibazo, cyangwa nibura n'ibyo bitaba hakaba ibihano? Nk'ubu ngubu tuzi ko mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka hazaba inama mpuzamahanga y'ibihugu bya Commonwealth, ibihugu byakolonijwe n'Ubwongereza, nubwo u Rwanda rutakolonijwe n'Ubwongereza ariko ruri mu bivuga icyongereza rwinjiye muri Commonwealth. Ese nk'ubu bimaze iki niba bamagana u Rwanda ariko bakazajya kurushyigikira mu buryo bwa politiki? Kuko kujya gukorera inama hariya muri ibihugu byinshi bya ibihugu 100 byo muri Commonwealth ni nk'ugushyigikira ubwo butegetsi, cyane cyane ko bizajyana no gutera inkunga kugira ngo ubone amikoro yo gutegura iyo nama, ndetse hanateganyijwe yuko u Rwanda ariko ruzayobora Commonwealth mu gihe cy'umwaka wose. Ese ubwo ya magambo yavuzwe aho ngaho wenda si amagambo gusa? Sinzi icyo mubitekerezaho. Icyo nabivugaho ni uko uyibwira ko ari amagambo gusa yaba yibeshya, kuko niba ku wa mbere ntacyo bavugaga, ku wa kabiri bagaterura bose ibihugu, bavuze Amerika, bavuze ariko ntabwo bavuze Ubufaransa, ntibavuze Ububirigi, ntibavuze Ubudage, ibihugu hafi ya byose byo ku isi, yewe n'ibyo muri Afurika nka Sierra Leone. Sierra Leone nacyo ni igihugu cyamenye intambara ariko kivuyemo kimenyereza kubaha ikiremwamuntu. Na Sierra Leone yasabye u Rwanda gutangira kwinjira muri demokarasi yubahiriza ikiremwamuntu. Mu by'ukuri rero kuba ku wa kabiri baravuze bati birahagije, twaracecetse, ariko ubu noneho bimaze kurenga inkombe. Icyo ngicyo ni icyerekezo cyiza natwe tugomba kugenderaho. Burije ntabwo twemeranya n'abantu
bavuga ngo amagambo ntacyo amaze ni ukwibeshya. Amagambo aza mbere ya byose. Ntabwo ushobora gukora ibikorwa utabanje kubisasira, utabanje kubisesengura ngo ubisobanure neza, noneho ngo ujye kuvuga ngo ukora iki. Ugomba kubanza ukavuga ijambo. Iryo ijambo ni ikintu gikomeye cyane mu mateka y'isi na kera no muri Bibiliya n'ahandi hose. Ijambo niryo ribanziriza byose. Twebwe rero tugomba gukoresha ijambo, tukimenyereza kuganira n'iyo miryango yose n'ibyo bihugu byose dusaba ko bifasha abanyarwanda. Ikindi kandi abanyarwanda cyane cyane abo mu Rwanda babyumve neza. Twebwe turi impunzi, yego. Ntituvuga bimwe na leta, yego, ariko ntabwo twanga igihugu cyacu. Niba dusabye tuti wowe igihugu runaka wari ukwiye gufatira buriya butegetsi ibyemezo ukabiha ibihano, ntabwo twe twasaba ibihano byo gukenesha abaturage, kuko n'ubundi leta ubwayo irabyikorera, irabakenesha. Ibihano tuzasaba si ibyo gukenesha abanyarwanda, si ibyo kubicisha inzara, ahubwo ibyo dusaba ni ibishyira igitutu ku butegetsi. Kandi rero mwarabibonye, hari ibihugu byinshi byagiye bishyirwaho igitutu, byageraho bigahindura imikorere. Tutiriwe tujyana kure, hafi abavandimwe bacu b'Abarundi bashyizweho igitutu kandi rimwe na rimwe banarengana, ariko byatumye bagenda bakomeza kuganira n'imiryango mpuzamahanga na Union Européenne, Afurika na Loni, ku buryo ubu ngubu ibihano byose bari barashyize ku Burundi, kubera ko Burundi bukurikiza amategeko n'amahame ya demokarasi, kubera ko mu Burundi n'ibikorwa bibi byari byaragiye biba, guhohotera abanyamakuru cyangwa iki, byarahagaze. Nicyo dushaka, ntabwo ari nta kindi. Urakoze cyane. Nagira ngo wenda nsabe na Gilbert mwene data agira icyo avuga kuri icyo kibazo, ariko cyane cyane nagira ngo nongereho n'ikindi. Ubu ngubu u Rwanda niko rwamagana bavuga ko tubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu, noneho ubu tuzi ko rurimo no kurwana muri Centrafrique. Nagira ngo nsobanure neza ko hari ingabo z'u Rwanda zatabajwe n'umuryango w'abibumbye, nk'uko natwe twize kugira minwari, nk'uko n'ahandi haba ibikorwa nk'ibyo. Ibyo ngibyo ndumva nta gitangaza kirimo, ariko hari ingabo z'u Rwanda noneho zoherejwe na leta ubwayo zigiye gushyigikira uruhande rwa leta, mbega ubu ngubu zikaba zirwana n'inyeshyamba zirwanya ubutegetsi bwa Centrafrique. Bwana Gilbert mwene data, icyo kibazo mwebwe mukibonamo? Kuko twumva amakuru atugeraho avuga ko ba basore bagenda buri indege bagiye kurwana, ahubwo bagaruka mu masanduku. Ibyo bintu mubyumvamo? Hano ndatekereza ko ikibazo ubajije ni ikibazo gikomeye, ariko gitanga isura rusange y'ukuntu u Rwanda n'umunyarwanda bayobowe. Ni ikibazo kigaragaza yuko ejo bushobora gucya hagafatwa ibyemezo umunyarwanda atabizi, ba bandi bitwa ko ari intumwa zimuhagarariye zitabizi, utanazisobanuza ngo byagenze gute ngo zikubwire ibyo ari byo, kuko ntabyo bazi. Ubu gahunda avuga abadepite cyangwa se abasenateri ntabwo ibyo baba babizi. Hano rero niho nari mvuze ngo isura rusange bitanga y'ukuntu umunyarwanda ayobowe, ni aho ngaho igihugu gishobora kujya mu ntambara atazi ibyo ari byo, bakajya bamubeshya bakamubwira ngo ubu dufite umutekano nk'uko wabivuze, kandi hari amasanduku y'imirambo arimo kuza arimo abana b'u Rwanda, kuko ubundi bariya abantu tujye twibuka kimwe n'uko bariya basirikare bafite imiryango bakomokamo, ni umwana wa kanaka, ni murumuna cyangwa se mukuru wa kanaka, ni umuturanyi wa kanaka, ni abacu. Ni ukuvuga rero yuko icyo kintu niyo sura y'ukuntu umunyarwanda ayobowe, aho bashobora kugira gutya mu gitondo igihugu kikajya mu ntambara ibunaka mu buryo atazi, ariko tubihaye context kugira ngo byumvikane n'isobanura mpamvu batanze mu gihe ziriya ngabo zagendaga. Ubusanzwe biramenyerewe yuko abasirikare b'u Rwanda bajya mu byo bita peacekeeping missions. Peacekeeping missions ubwazo si cyo kibazo.
izo zirasanzwe, igihugu kiragenda, emwe n'umusirikare uzigiyemo aba afitemo ikintu navuga cy'icyubahiro cyo kuvuga ngo naha hantu agiye kuri mission izwi. Aho kugira ngo abadukurikiye babyumve siho dufite ikibazo, igihe umusirikare w'u Rwanda yagiye ku rwego mpuzamahanga muri donc mu kazi kazwi, kariya akaba nta kibazo. Noneho ahari ikibazo ni hehe? Nuko ziriya zijya kugenda, igisobanuro batanze baravuze ngo zigiye kujya kurinda ngo abandi ngo basirikare bagiye muri iyo mission izwi. Mbe abo bagiye mu kazi katazwi ngo bari bagiye kurinda babandi tuzi ko bagiye mu kazi kazwi, ko numva umuntu ashobora no kubashimira kuba bajya gutanga umusanzu mu mahanga. Hano rero niho mvuga yuko uburyo umunyarwanda ayobowemo n'ubwo buryo hashobora kugira umubare w'ingabo runaka ugenda ukoherezwa mu mahanga ukajya muri Central Africa niho uvuze, ariko ejo bundi isesengura ry'umuryango w'abibumbye UN ryagaragaje ko hari n'abari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nabo bariyo mu buryo butazwi, mu buryo bunyuranye n'amahame mpuzamahanga. Mbe urumva abo tuvuze ni igice kimwe cy'abasirikare benshi b'abanyarwanda bari muri izo mission zitazwi. Aho rero biraza kuzana n'ikintu Ambassador Jean Marie yasobanuye neza rwose kijyanye n'icyo kibazo cy'uburenganzira bwa muntu. Ikibazo cy'uburenganzira bwa muntu aho yavuze ati ibyo ari byo byose uburenganzira bwa muntu mu Rwanda bwarahonyowe kuva kera, bwarahohotewe hashize igihe kinini. Ariko yavuze ikintu nakunze kandi numva dukwiye kugaruka muri iki kiganiro, niki gitumye ku munsi wa none amahanga arimo kubona, niki gitumye ku munsi wa none amahanga arimo kumva ibyo tabonaga kandi atanumvaga mu gihe cyashize. Ahangaha turagaruka kuri kiriya twavugaga ngo ese ngo kwishyira hamwe kwacu, kubaho ku rwego nyunguranabitekerezo byatewe n'iki? Uwashaka navuga ngo ese bimaze iki? Icyo bimaze ni icyo ngicyo Ambassador yavuzeho. Hari ibikorwa dukora byo kubwira amahanga kandi amahanga aratwumva. Impamvu amahanga twumva, natwe ibyo ari byose tuzi ibyo abasha kumva n'uburyo umuntu abasha kubivugamo, n'abanyarwanda baratwumva kuko nabo tuzi bibababaje kandi tuzi ururimi tubivugamo. Noneho rero icyo ngicyo navuga yuko muri Rwanda Bridge Builders, muri uru rwego nyunguranabitekerezo, imbaraga zacu n'ubwo bumwe bwacu, kuba ku munsi wa none mba ndi kumwe na Ambassador Jean Marie tukaganira tugakora cyane. Nibyo koko kuri nge tuganira ku giti cyanjye numvise ari umugabo ufite ibitekerezo nubaha kandi nkunze. Navugaga nti impamvu dukorana cyangwa se n'uyu munsi turi kumwe nuko twaraganiriye tukumva hari umutwaro duhuje, tukumva ibitubabaje ni bimwe, tukumva imbaraga zacu twazihuza akagira ikintu dukora. Ubwo mvuze we kuko ari we turi kumwe mu kiganiro, ariko ndavuga we ndi kureba bariya abayobozi b'imiryango irenga 30 turi kumwe mu rwego nyunguranabitekerezo. Iyo rero twagiye hamwe abanyarwanda barabibona n'amahanga akabibona, yabibona noneho amatwi agafunguka, amaso agafunguka, harya abantu baravuga ibiki? Ese abagabo 30 bazwiho ubwenge bashobora gushyira umukono ku bintu bififitse bidafite icyo bivuze? After all, nimvuga gutyo ngo abantu bazi ubwenge nk'uko wabivuze, ntabwo Ambassador Jean Marie Vianney yayoboye ngo abe minisitiri w'ububanyi n'amahanga kubera ko adashoboye. Ni ikimenyetso kigaragara ko yarashoboye icyo gihe. Nge nanavuga ngo niba icyo gihe yarashoboye, uyu munsi ashoboye no kurushaho, kubera yuko nyuma yaho ntago yabaye stuck. Yanditse ibitabo, ariga, arihugura, na n'uyu munsi arasoma. Mvuze we nanone, ariko nshaka kuvuga bagenzi bacu benshi batari kumwe natwe ku munsi wa none ahangaha. Wowe Jean Baptiste Nkuringoma ndagushimira cyane. Nawe uri umuntu nubaha cyane
kuba hari imirimo wakoze mu Rwanda abanyarwanda bakubahira, uri umuntu wabaye minisitiri muri leta y'u Rwanda, kandi nkavuga yuko kuba ibyo ngibyo warabikoze ni ikimenyetso njyewe Gilbert mwene data nzi n'amahanga azi avuga ngo uriya mugabo arashoboye. Ni ukuvuga ngo ikiba gisigaye ni iki? Ubwo twese dufite ibyo twagiye dukora ku nzego zacu, abo tutari kumwe ahangaha hari ababaye abaminisitiri, hari ababaye abambasaderi, hari ababaye abacuruzi, hari ababaye bantu bakora cyane muri sosiyete sivile bazwi. None abo bantu mu by'ukuri uretse igihe dutatanye ariko twahurije hamwe imbaraga, ibyo ari byo byose ari abanyarwanda ari n'abanyamahanga, hari aho twakoraniye, hari aho twahuriye. By the way, baratwubaha ubundi baratwubaha. Impamvu yonyine yatuma badusuzugura ni igihe babona turi mu kavuyo. Ako kavuyo rero niko twirinze duhurira muri Rwanda Bridge Builders. Ni nacyo wari urimo kuvuga ubwo, aho ni comment nari mvuze ku byo Ambassador Jean Marie yavuze, ariko ni naho ngaruka kuri kiriya kintu kuba uyu munsi wa none nk'izo ngabo z'u Rwanda ziri kujya mu mahanga mu buryo budafututse. By the way, icyo nabwira abanyarwanda, hari icyo Ambassador yavuze ati ibyo dukora ntabwo byose tubimenyesha abantu, ariko tuba twakoze. Nk'ubu tumenye ngo hari ingabo z'u Rwanda ziri muri Kongo mu buryo butemewe n'amategeko, hari icyo twarangije gukora. Ariko nanone icyo nabwira abadukurikiye, ntabwo twaje muri cya kintu cyo kuvuga wenda ngo tujye dukora ngo abantu bamenye ko turimo gukora. Oya, tuzi icyo tugamije. Turashaka u Rwanda, turashaka kubona umunyarwanda yabohotse. Ntabwo icyo tugambira ari ukugira ngo tube abantu b'ibitangaza. Ntabwo dutangaje igihe cyose tudafite igihugu. Ntabwo turi abantu bahambaye. Icyo dushaka ni umunyarwanda uhambaye, ufite igihugu cye, afitemo agaciro, afitemo ijambo. Aho niho tubona agaciro kacu, naho turimo gushaka. Nakoze cyane, ndumva ibisobanuro utanze kuri icyo kibazo bose byumvikana. Ahubwo hari igitekerezo uvuze mu kanya ugira uti imbaraga zacu, bambe uti ubufatanye n'izo mbaraga zacu. Nagira ngo ngire rero nuko ninjira mu ngingo ya nyuma. Jean Baptiste, oui, ndumva wenda ugiye gutangira ikibazo gishya. Nagira ngo ngire icyo mvuga ko ibiya byo muri Centre Africa akantu gato, kuko abanyarwanda bakeneye kumenya ukuri. Nabonye ibyo berekana kuri televiziyo y'u Rwanda, bakerekana bari abasirikari bakomerwa amashyi ibangi, abategetsi bavuga ko rwose babafitiye akamaro kenshi, ariko hari ibyo baterekwa. Abanyarwanda hari ibyo baterekwa. Ndagira ngo mbwire abanyarwanda, twe dukurikira ibibera muri Centre Africa, dufite abantu b'inshuti, abantu b'abadiplomate bakora muri leta cyangwa bari muri opposition, n'abandi bareba ibiba buri munsi. Bamenye ko kohereza abasirikari batajyanywe na mission ya l'ONU ni ikintu cyazanye umwuka mubi cyane n'urwango rwinshi ku banyarwanda, nk'uko bimeze mu bihugu duhana imbibi. Rujya mu Burundi, muri Kongo, muri Uganda, muri Tanzania, bamenya ko uri umunyarwanda, bamwe bagatangira kukwanga, kandi wenda uri umuntu w'umugabo cyangwa umugore ufite umutima mwiza, nta nabo bafitiye, ariko kubera ko bumvise ko uri umunyarwanda bakakwita amaneko, bakakwita umwicanyi, umugome, kubera ziriya ntambara u Rwanda rukomeje guteza mu karere. Muri Centre Africa rero icyo byabyaye ni uko ubu ngubu abanyarwanda n'abariya bagiye muri cadre ya l'ONU bose bitwa abacanshuro, bose bitwa abamercenaires. Kuri ubona uti hatashye imirambo 200, ntabwo ari ukubera ko baba bazize accident, ni uko bariya barwanya leta bavuze bati umwanzi wacu wa mbere nuriya waje gushyigikira ubutegetsi turwanya. Noneho bakibasira abasirikare b'abanyarwanda by'umwihariko, bakarasa ndetse n'abanyarwanda bari muri l'ONU. Urumva ko iriya politike, iriya diplomasi yo gucira urwango ku banyarwanda mu bihugu Rwanda rufitemo abasirikari cyangwa abaturanyi bacu, abanyarwanda rwose bagomba kubyamagana, bakavuga ko iriya ngeso yo gutera ibindi bihugu bya Afurika
kandi tuvuga ko turi ba panafricaniste ni ukuvuga umuntu ufata Afurika nk'igihugu cye ugikunda cyose. Abanyarwanda bagomba gutangira kubyamagana. Abanyarwanda bapfira mu mahanga bazize ubusa ngo twagiye gufasha perezida witwa Touadéra, abanyarwanda baricwa n'inzara. Ese buriya uwabaza leta y'u Rwanda ati abasirikari bacu bari muri Centre Africa babaho bate? Ninde wishyura ibikoresho byabo? Ninde ubatunze? Buriya guverinoma ya Kigali ishobora kwerekana ubushobozi ifite bwo kohereza abasirikari ibihumbi muri Centre Africa? Ibyo ni ibibazo tugomba kwibaza. Mwene data yabivuze, ntabwo abanyarwanda bagomba kwemera kuyoborwa butama. Nijoro bagafata icyemezo bati nta munyarwanda ugomba kongera gusohoka. Hagati aho bati dufashe icyemezo, twohereje abasirikari 1000 muri Centre Africa, twohereje abandi 1000 bingahe muri Congo, twohereje abasirikari ku mupaka w'u Burundi, twohereje abasirikari ku mupaka wa Uganda. Ibyo bintu ndakeka ko bicukurira abanyarwanda akobo ejo hazaza. Ni ibintu rwose twebwe muri Rwanda Bridge Builders dukurikirana buri munsi, tukagerageza kubona amakuru, tukagerageza no yewe na guverinoma ya Centre Africa nayo tugomba kwibwiriza ukuri, tukababwira ko biriya bo birabafasha wenda, kuko iyo abanyarwanda n'abarusi batahaba wenda iyo guverinoma iba yaraguye, ariko ntabwo bubaka bahamagaza abacanshuro bandi b'abanyafrika. Nicyo nagira ngo nongereho abanyarwanda bimenye ko muri Centre Africa abanyarwanda banzwe. Kandi rero ubundi igihugu cyaricyo cyose, guverinoma iyo ariyo yose, diplomasi yayo yagombye gukora ibishoboka kugira ngo abene igihugu bacyo bafatwe neza mu mahanga. Siko bimeze rero muri Centre Africa. urakoze cyane Ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Ibyo wongeyeho ahubwo bibukije ko twebwe hano mu Bubiligi twagiye tugira ibibazo bikomeye igihe abanyarwanda babaga barwana no muri Congo. Hari rwose uduce two muri Buruseli dutuyemo cyangwa dukorerwamo n'abanyekongo, wageragamo babona ufite isura y'umunyarwanda, umuntu akabona akavuga ko umunyarwanda. Twarageraga tukagira ibibazo, abana bacu bakatubwira bati aha ngaha ntawe ukihagera kubera ko abanyekongo baba batumereye nabi. Ibyo ngibyo kuko ni ikibazo iyo igihugu kigize gashoza ntambara hirya no hino, gitera ibibazo nk'abantu abenegihugu baba mu bihugu binyuranye, abantu badufata nk'abanzi. Ibi ngibi bavuga ko mu Rwanda haba utuzi twamwuza amahanga, abantu benshi barabimenye, abanyekongo barabimenye, abandi bo mu bindi bihugu binyuranye, abantu bicara bavuga ko abanyarwanda babuze. Urumva ku buryo tugomba kwitonda. Abantu bavuga bati mwitonde, buriya ubwo hari abanyarwanda bashaka kubaruka. Ibyo ni ibibazo bikomeye cyane, ariko nagira ngo kubera ko igihe kigenda kidushirana, nagira ngo dufate ingingo ya nyuma. Sabe Bwana Gilbert mwene data mu kanya yaratubwiye ati ubufatanye n'izo mbaraga zacu. Nagira ngo musabe tubwira rwose ingamba bafite kugira ngo ubufatanye noneho bushoboke, kubera ko tumaze igihe tubona abanyapolitiki b'abanyarwanda ibintu byo gufatanya bibagora. Bagira batya bagashinga impuzamashyaka, uyu munsi ejo ukumva zasenyutse, ndetse ukumva baravugana amagambo mabi cyane bayanyuza mu binyamakuru no ku mbuga nkoranyambaga. Ese ubu ngubu mufite rwose izihe ngamba? Ndetse ndaza kuvuga ku buryo bw'umwihariko ibyo tumaze iminsi tubona mu binyamakuru. Hari ibinyamakuru bisohoka, ntanze nk'urugero, ejo bundi habaye umunsi mukuru wa demokarasi, icyo bita mu Rwanda umunsi mukuru wa demokarasi uba ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa mbere. Twabonye mu binyamakuru byandikwa n'abanyarwanda bamwe bafata uwo munsi nk'umunsi w'agahinda, bavuga bati uyu munsi nibwo ababyeyi bacu bameneshejwe, twari mu migenge duhunga, twari dufite ibibazo ibi n'ibi. Abandi kubo bavuga bati uwo munsi ni umunsi wa demokarasi, twakuyeho ingoma ya cyami yari imaze imyaka myinshi cyane n'ubuhake bugeretse. Kandi ibyo ngibyo byavugwa ukumva ahubwo
umwe atabivuga ku ruhande rwe undi bivuge ku ruhande rwe ahubwo banashyamirana ukumva ukibaza niba abanyarwanda biteguye gufatanya niba uko tuzajya twizihiza umunsi ngarukamwaka ariko tuzajya twibuka amateka yacu mu buryo budushyamiranye ese ko iyo miryango n'ayo mashyirahamwe ari mu mpande zose z'isi akomoka nyine ku banyarwanda bafite ayo mateka mwebwe rwose mufite irihe banga kugira ngo ubwo bufatanye bwanyu buzashoboke ubwo bufatanye bwacu nako kuko nanjye turi kumwe buzashoboke ndagira ngo Gilbert mwene data afata umwanya rwose agira icyo bitubwira. Jean Baptiste murakoze cyane rwose kino kibazo ndakivugaho kandi koko hano kino kibazo gifitanye isano n'ukuntu umunyarwanda abayeho ukuntu umunyarwanda abayeho ambasada Jean Marie abaye nk'ubivugaho gato yavuga ati muri Centre Africa baraza kwanga umunyarwanda ubivugaho uvuga Buruseli ukuntu umunyarwanda amererwa kubera ibyo bakoreye muri Congo ngewe ariko 2017 nari nakoreraga hari Kinshasa haza kugera igihe akazi twakoraga bati tugomba kujya muri Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru bati ni ngombwa kugira ngo koko tuganire n'abantu baho tumenye ukuntu twakora gahunda twagombaga kubamo ndagira nkubwire ngo abantu bose twari kumwe bari abanyamahanga nta munyarwanda wari urimo ariko bahurije ku kintu kimwe cyo kuvuga ngo ngewe ngo ntibibeshye ngo nge za Bukavu ngo rwose ngo mbere byasaga nkaho ningewe ndi bwica akazi kubera ko ndi umunyarwanda gusa nicyo kibazo ukuntu ngo abanyarwanda bafatwa ngo nimugerayo ngo araba ari ikibazo ariko icyo gihe nanone ubwo naherukaga mu Rwanda ntibashoboraga kujya ni Burundi ubwo urumva mu by'ukuri ni ukuba umunyarwanda ntibyakatubereye ingaruka n'umutwaro noneho icyo ni igihe twebwe abanyarwanda turi mu mahanga noneho ikibazo wowe tubajije ni hagati muri twe ese twebwe ubundi turikunda reka mbere ku kuntu abanyarwanda niba tugomba gutera intambwe dukwiriye kwiga kwikunda nshaka kuvuga ni iki uravuga uti gufatanya dore igituma biga uti ese ubundi biroroshye birashoboka duhaye n'urugero uti ntabwo tubona ibintu kimwe kubera iki ubusanzwe kugira ngo abantu bahuze nuko wapfushije ntakora ibirori uramutse wapfushije hamenya ko wapfushije kuri wa munsi wo gupfusha donc ikikubabaje kikaba impamvu y'ibirori byanjye ikibazo cyabaye umenye ko cyagiye wari mu kiriyo nari mu kirori mu kinyarwanda iyo terime yabagaho mu bato bajyaga bayikoresha ngo ikirori ubundi tumenyere ko ari ibirori ariko umwe ari mu kiriyo undi ari mu kirori ikibazo cyavutse none reka turebe amateka yacu ariko rwose Jean Baptiste nyemerera ubundi nkorohereze twe kujya kuyakure dufata ya hafi iminsi ntabwo yabayeho kera gusa y'abanyarwanda bizihiza n'uyu munsi hari iminsi bizihiza ureka we nafata itariki mu Rwanda rwose biba byashyushye cyane itariki ya 4 z'ukwa karindwi izwi nk'itariki yo kwibohoza iyo bayita ko ari umunsi wa liberation ubwo ndagira ngo rwose mbwire buri muntu wese ufite inyota y'amatariki atekereza amatariki mu buryo bwagutse kuko ntabwo hari amatariki yashyizweho kera gusa hari n'ayadutse na nyuma yaho none icyo nshaka kuvuga rero ni iki kuri bamwe kuri uriya munsi aho nta nubwo ndi bubijyane kure barimo nanjye iyo mwibutse numva ari umunsi wo kwibohoza kubera iki kubera yuko ngewe n'abandi interahamwe zari zifatiye umuhoro ku ijosi ubonye ikintu kiwugukiza urishima ukavuga uti wa muhoro w'interahamwe ndawukize Imana ishimwe ibyo biroroshye kubyumva iyo ni kamere muntu ariko noneho tugiye kureba mu kwizihiza kwanjye haraho nongera nkavuga ariko se uriya munsi hari ngewe umuhoro uvuye ku ijosi ariko hari undi noneho akandoyi kagiye ku maboko mfite impamvu yo kwizihiza ariko uriya afite impamvu y'ikiriyo kugeza aho turi kumwe
twese turi abanyarwanda kandi twese umwe agize impamvu yo kwizihiza uriya munsi undi afite impamvu y'ikiriyo kubera kuri akandoyi kariho ubwo simvuze ifuni gashobora gukurikirwa n'ifuni hari ikindi kintu wari umunsi umwe ushobora kuvuga ibintu bibiri bitandukanye ku bantu babiri batandukanye none rero ariko ngiye noneho tuvuge ku rwanjye ruhande numva ndamutse nshaka ko twubaka u Rwanda ntabwo nareba wa munsi umfasha ngewe ngenyine wa munsi w'ikirori kuri ngewe ngo nirengagize ikiriyo kuri wowe rero biriya wambajije ikibazo umunsi we w'ikirori ukomeyeho noneho ariko akibagirwa wa wundi ufata nk'umunsi w'ikiriyo nge ngahindura ikibazo mu bundi buryo ese ntabwo abanyarwanda byadushobokera kubona umunsi twese twumva yuko twawugiraho ibirori umunsi utazamura ku rubuga duhuriyeho hari mugenzi wacu wahereye harya ambassador ngo nabazimu bameze gute babi cyangwa sinzi kuntu hari message nabonye ivuga ngo ariko ubona ko hari ibintu bikuzamuramo ibintu bibi kavuga uti ntimukazura abazimu voilà ntimukazura abazimu noneho bya bintu kavuga uti aharo ntundi wenda ngarutse kuri kiriya tuvuge tugiye gufatanya noneho ngewe na ambassador Jean Marie na Jean Baptiste Nkuringoma ariko nimvuga bo nongere mbisobanure nuko aribo turi kumwe none ahangaha ubundi nabandi ariko nshobora no kuvuga imiryango itandukanye duhurira muri bridge nge numva ubwo ibyo numva kandi ndabivuga nanone numva bifite ukuntu bihura na science kuko wenda mu mirimo nakoze naki cyo navuga nakoze cyane ku bintu bijyanye n'ibyo kubaka amahoro iyo ujya kubaka amahoro ntabwo wubakira ku kintu gitandukanye abantu ntabwo uza ngo uvuge ngo umunsi w'ikiriyo kuri Jean Baptiste ndawuhuza n'umunsi w'ikirori kuri Jean Marie ngo hanyuma babwire ngo mwese nimwishime ngo kubera yuko ngo no ese washaka undi munsi ko nawo waboneka aho niho mu guhuza abantu bisaba ubushobozi bwo kumenya kwigomwa ariko icyo navuga ahangaha wa wundi uzamura ibyiriya munsi akenshi abafite umutima ukeye nta rwango afite ntacyo bimubwiye akavuga ati enye z'ukwa karindwi ni itariki itagira ukwisa kuri ngewe ari genuine rwose hakaba na wa wundi wavuze 28 z'ukwa mbere 61 akumva ni umunsi mwiza kubera yuko wenda abatwikiwe ntabazi ntabwo ayo makuru yigeze yitaho cyane abahunze ntabwo yabatekerejeho cyane aribuka ko muri famiye ye bavuga ko ari umunsi mwiza ariko none hano twibuke yuko cyangwa se mu bwoko bwe cyangwa se mu karere ke hano nicyo tugomba kuvuga ngo ese ubundi turashaka kubaka ubwoko turashaka kubaka akarere turashaka kubaka umuryango cyangwa turashaka kubaka igihugu niho dushaka kubaka igihugu niho hazamo kwigomwa havuga ngo ya tariki hari ikintu cyiza nyibukiraho ariko kubw'igikomere yateye wa wundi dushobora gushaka indi tariki niyo yabiri conventionnel ni ukuvuga ishobora kuba itarabayeho ariko tuvuze ngo reka tuyite kino kintu tukigire niko nguko wenda nicyo navuga ariko wenda kuvuga ngo umunsi wa demokarasi ese ubundi mu Rwanda twagize demokarasi irasa nkaho wenda yendaga kubaho ariko kwizihiza birasa nkaho bigoye ariko niyo yaba yarabayeho nongere nkivuge kimwe na kuriya kwibohoza liberation nayo niyo yaba yarabayeho kuba hari umuntu ibereye umutwaro nibyo bigomba gutuma twongera kubireba kandi twatekereza u Rwanda rw'ejo tukavuga ngo usaba uriya munsi runaka akunda atekereze n'uwadakunda niyumva yakwihanganira kuba mu Rwanda iyo minsi yombi irimo ubwo ni karibu twese tuzarubanamo ariko urumva byaba byiza dutekereje duhuza kurusha idutanye numvaga ari icyo nabivugaho kandi urakoze kuba ukibajije ndagira ngo nongere nuzuze mwene data ibyavuze kuko ni ukuri amateka burya ntabwo abantu no mu muryango ntabwo amateka y'umuryango abavandimwe bayabona kimwe bose hanswe mu gihugu cyabayemo impaka nyinshi cyabayemo ubuhemu ubwicanyi kugambanirana kuko burya abanyarwanda baragambaniranye cyane kandi igihe cyose icyo navuga ni uko mu rwego nyunguranabitekerezo ariyo nyine Rwanda Bridge Builders twebwe twihaye inshingano nanone ibyo
tuvuga ni ibintu rusange tuvuga tuti ntabwo amateka dushobora kuyasoma kimwe igihe cyose ariko twebwe twatangije umushinga w'impinduka mu gihugu cyacu ni impinduka zigomba kuba no mu mitwe no ku mitima tukaba rero tuwutangiza twaremeranyijwe amahame agomba gukurikiza mu mibanire yacu ihame rya mbere ni ibyo twise dialogue kwemera kuganira n'abo duhuriye muri Rwanda Bridge Builders n'abanyarwanda muri rusange ndetse iryo hame tukaryimakaza mu banyarwanda muri rusange ikindi ni ukubahana no koroherana niyo twaba tutabona amateka kimwe kandi niko bimeze n'abavuga ngo ndavugira abahutu ndavugira abatutsi kandi nta bahutu bamutumye nta batutsi bamutumye umuntu akiha iyo mission rwose ntabwo yavuga ko abo bahuje ubwoko bose bashobora gusoma ayo mateka kimwe icyo ni icya mbere twebwe rero navuga nti aho duhagaze muri Rwanda Bridge Builders kuri icyo kibazo kizana umwiryane hagati ya bamwe mu bagize urwego nyunguranabitekerezo aho duhagaze nuko tugomba gukora ibishoboka byose twese hamwe kandi kugira ngo dusenye inkuta zigabanya abanyarwanda mu ibice bigeraho bigashyamirana mu magambo ariko malheureusement bikaza no kugeraho bicana izo nkuta rero twashyizeho itsinda rishinzwe kwiga uwo mushinga kugira ngo tumenye izo nkuta aho ziri tumenye n'ukuntu twazisenya kugira ngo noneho twubake cya kiraro tuzahuriraho tuganira dufatanya urunana dusanga abandi banyarwanda kugira ngo amahoro n'ubumwe bihinde mu gihugu cyacu icyo rero twe tutishimiye mu by'ukuri nubwo twumva nyine akababaro bumwe baba bafite ikibabaje kandi kigomba kugawa nuko ayo mahame twemeranyije hari ababyemeye hamwe natwe ariko bageraho bagakoresha ubundi buryo bwo gushyamirana mu ruhame uburyo bw'ibitutsi uburyo bwo gutungana agatoki ngo nzakugira gutya na gutya mbese ugasanga bashaka kudusubiza inyuma bitwaza ubwoko bakomokamo rwose abakurikira iki kiganiro n'abakurikira imikorere ya Rwanda Bridge Builders kandi ibyo mvuga ni uko twabisabwe na benshi mu muryango wacu bitandukanyije n'amagambo n'ibikorwa bitoneka abanyarwanda ubwoko baba bakomokamo bwose ibikorwa byo gutukana gutunga agatoki no gukomeretsa abakomoka mu bundi bwoko ngo nuko wenda muri za 59 63 70 72 94 ngo nuko twigeze gushyamirana kubera ibyo bibazo ntabwo bihuje n'amahame ya Bridge ibyo rwose tugomba kubihamya ntabwo bihuje n'amahame ya Bridge kandi twitandukanyije nabyo ababikora tuzabegera tubabwire ko twe nta gukomeza gutinda mu nzira niba bashaka gukomeza kubaka icyo kiraro hamwe natwe bagomba gusubira mu nzira twumvikanye basinyiye abumva rero kandi badashobora gufatanya inzira natwe muri ubwo buryo bo bagatoranya kurwana kandi twe dushaka amahoro bagatoranya gusubiranamo kandi ntabwo tuvuga ngo uriya niwe ufite ukuri uriya nta kuri afite turavuga tuti umuntu wese uzana umwiryane hagati y'abantu cyangwa imiryango iri muri Bridge uwo ntabwo tuzamwemerera ntabwo twatangira kubaka uyu mushinga ngo noneho twemere ko umwe muri twe cyangwa bamwe muri twe ishyaka rimwe muri twe ritangira kuwusenya tutaranarangiza icyo kibanza byumvikane bityo ariko nanone mu kiganiro nk'iki nta wavuga ngo kanaka yakoze ibi ntabwo turi urubanza icyo tuvuga gusa nuko tutabishyikiye kandi ko twitandukanyije n'amagambo yose atoneka akomeretsa atuka
abanyarwanda kandi twe dushaka kubunga kwishyira hamwe kugira ngo dufatanye inzira izazana ya mpinduka twifuza twese kugera mu Rwanda. Uwo bitaboneye yafata andi mayira rwose ntabwo twamubuza, ariko kandi twakwifuza ko ahubwo yagumana natwe agahindura imikorere. Murakoze cyane. Murakoze cyane ibisobanuro mutanze kuri icyo kibazo. Nagira ngo ngewe ahubwo mbonereho mbwire abatwumva ko muri komisiyo y'itangazamakuru aho twateguye uyu muyoboro, natwe dutekereza yuko tugomba kugendera ku izo ndangagaciro mwavuze, indangagaciro zo koroherana, zo kumva akababaro k'undi, no kumva ko dufite amateka aruhije, twese dukomoka ku mateka yabayemo amacakubiri, yabayemo intambara, ko amateka dufite ibikomere byayo n'ubumuga bwayo, ko tubigendana, ko rero tudakwiye kureba runaka ngo tumubonemo umwanzi kubera ko avuze bihuje n'amateka ye, ko kandi niyo tuzajya dutanga ibitekerezo cyangwa tuvuga amakuru cyangwa tugomba gutekereza yuko abanyarwanda tubwira ari aho ngaho bakomoka, ko utanze igitekerezo wenda wumva kidahuje n'icyawe, inzira nziza ari ukumuganiza neza, ukamusobanuza, ukamworohera, ukumva ingorane ze, ukagira icyo bita mu gifaransa empathy cyangwa na compassion. Urumva izo ni indangagaciro twebwe twatekereje zigomba kuba zafasha mu kugira ngo natwe uyu murimo w'itangazamakuru ubwira abantu ibitekerezo, wo kwaka n'abantu gukorana ibitekerezo byabo, kuko uyu muyoboro uzabafasha gucishamo ibitekerezo byabo. Twumvise ariyo nzira ikomeye izatuma abanyarwanda babasha gushyira hamwe. Ubwo rero rwose ndabashimiye cyane. Nagira ngo mu by'ukuri mbasabe buri wese kugerageza kuvuga ijambo ryo gusoza, kubera ko ingingo twari twateganyije mu by'ukuri zose turazivuze. Wenda ntabwo twavuze ibibazo byose abanyarwanda bifuza ko twavuga muri iki gihe, tuzabona umwanya ikindi gihe, tuzabona uburyo tubivuga twisanzuye, izindi ngingo tutavuzeho. Ariko nagira ngo mbasabe muri aka kanya, Bwana Gilbert mwene data, ufata akanya gatoya ufata ijambo ryo gusoza, nurangiza ubona Ambasaderi Jean Marie Vianney araza nawe gusoza. Ndabashimiye. Murakoze. Ndumva mu gusoza icyo navugaho kandi nagarukaho cy'ingenzi ni ziriya ndangagaciro turimo kuvuga zituranga muri Rwanda Bridge Builders, habaho ari uko koroherana, kubahana no kumenya yuko amateka tutayabayeho mu buryo bumwe bishobora gutuma tutanayasoma kimwe, nubwo yo agumya kuba amwe. Ariko icyo dukuramo ahandi ni ikihe? Nicyo twavugaga cyo kwihanganirana, nicyo twavugaga cyo kubahana, no kumenya yuko hagize utandukira ibyo ngibyo, abatatiye igihango, abatandukiriye umurongo wacu, umurongo twiyemeje. Kandi ikindi nanavuga nanone, hari abantu batandukira cyangwa se bagakomeretsa babigambiriye, hari n'ababa batabigambiriye bakeka ko bari kuvuga ibintu uko babyumva. Hano rero icyo navuga ni kimwe, nuko igihe umuntu ari gukeka ko avuga ibintu uko abyumva, biba byiza iyo aretse n'abandi bakavuga ibintu uko babyumva, cyangwa byanaba byiza kurushaho bagahura bakaganira. Niyo mpamvu urwego nyunguranabitekerezo twumva ari ahantu ho kuganirira. Nivuze gutyo rero kugira ngo wenda mu buryo butandukanye buri muntu wese, yaba ari abo turi kumwe cyangwa se abanyarwanda dukorera, bumve ko hari izo ndangagaciro tugerageza gushyigikira no guteza imbere, kandi igihe cyose habayeho kuzitandukira tubasha gutera intambwe, haba mu kugira inama abatandukiriye ndetse no kubereka yuko twebwe umurongo twiyemeje tuwukomeyeho.
numva ari icyo twasoza tuvuga kandi tubwira abanyarwanda yuko dukomeje muri urwo rugendo rwo gukomeza gushyira imbaraga hamwe. Murakoze. Ambasaderi Jean-Marie Vianney. Murakoze cyane, nanjye nasubira mu byo mwene data avuze, amagambo meza kandi koko ahujije n'amahame yacu. Icyo nakongeraho cy'umwihariko nanone w'urwego nyunguranabitekerezo ariyo Rwanda Bridge Builders, ikintu gikomeye abanyarwanda bagomba kumenya ni uko twishyira hamwe, ntabwo twagiye dushakisha ubwoko bwa kanaka, akarere akomokamo, abo dukorana nta nubwo nzi aho bakomoka benshi cyangwa amoko yabo. Ibyo ngibyo abanyarwanda bagomba kubimenya ko muri Rwanda Bridge Builders harimo diversite, ubudasa ariko bwubaka bwiza. Ntabwo abo dukorana ari abantu twari dusanzwe tuziranye, twari mu miryango inyuranye, ariko tugenda tumenyana. Harimo abakuze, abantu bakiri bato, urubyiruko, hari abari mu myaka 50, abandi barengeje 70, abandi bakiri bato bafite imyaka 30. Harimo abagabo n'abagore, kuko ariko dukunda kwibagirwa tuvuga ngo u Rwanda Bridge Builders irimo abagabo, yahuriyemo abagabo 30 n'abangahe. Mu by'ukuri iyo mvuga nayo tugomba kwiga kuyihindura buhoro buhoro, tukamenya ko bashiki bacu turi hamwe kandi bafite imyanya ikomeye cyane muri Rwanda Bridge Builders, batanga umusanzu ukomeye mu bitekerezo no mu bikorwa, nabo tukajya twibuka kubavuga. Kandi iyo urebye n'ibibera mu Rwanda muri iki gihe, mu by'ukuri usanga abategarugori bo mu gihugu cyacu bari ku isonga y'inkundura izageza abanyarwanda kuri rya hinduka twifuza, kuri ya mpinduka no kuri demokarasi. Muri iki gihe biragaragara abategarugori bafite, wagira ngo baturusha ubugabo. Niko bimeze rwose. Ahubwo abo muri Assemblée Nationale bari abadepite, abategarugori bo b'abadepite nibo babaye imfabusa, kuko bakorera ingoma ikinagaza rubanda. Ubwo rero ngira ngo baramutse n'abandi banyarwanda bose tubabwira ko rwose Rwanda Bridge Builders nibyo Gilbert mwene data abaye nkurangirizaho, bamenye ko aho turi mu mahanga ntabwo twagiyeyo tugiye gukina, ntabwo twagiyeyo ari ukwanga u Rwanda, nuko twari dufite ibibazo mu gihugu cyacu. Bazakurikira amateka, ntibizabuza leta y'u Rwanda kutwita amazina bashatse yose, ariko dukunda igihugu cyacu wenda kurusha na bamwe mu bategetsi bakiyobora. Ariko twemera ko n'abari abanyarwanda niyo bateshuka bagategeka nabi, nuko bafite izindi mpamvu, ariko nkeka ko nabo bakunda igihugu cyacu nkatwe n'abandi banyarwanda bose. Ubwo rero narangirizaho mvuga kandi ko impirimbanyi ziharanira demokarasi, bari abanyapolitiki bafunze, ahubwo twari tugiye kurangiza tutibukije ko umwe muri twe wari hanze kimwe natwe, kandi twari duhuriye muri izi nzego mpuza bitekerezo, Paul Rusesabagina. Kuko agenda Paul Rusesabagina nabo bakoranaga bari bamaze kwinjira muri Rwanda Bridge Builders. Rusesabagina rero ni umugabo w'inshuti yacu twese, ni umugabo uzwiho ibikorwa by'ingirakamaro. Abatari bamuzi imbere ya 1994 bakeka ko ari umuntu waguye muri milikorine gutya, ariko ni umuntu wari usanga mu bitekerezo n'ubugabo bwinshi muri we. Rusesabagina rero baramushimuse, baramuboha, bamutera imiti, bamujyana atabona ataza aho ajya, bamuvanye muri Dubai. Ubu ngubu araborera muri prison za Paul Kagame. Ndagira ngo twese uko turi aha, wenda mwampaye ya bukuru, mvuge ko dushyigikiye umuryango wa Paul Rusesabagina, by'umwihariko ko tuzakomeza kumutangira ubuvugizi, kandi twabikoze kenshi, twanditse amabarwa. Nanone ntabwo ibyo twandika Gilbert mwene data yabivuze byose ntitubisohora, kugira ngo abatubangamiye batabimenya mbere yabo twandikiye cyangwa twagejejeho ubutumwa.
ariko kuba tuvugira Paul Rusesabagina ntabwo nanone akababaro biduteye byatuma twibagirwa n'abo yasanze muri prison. Navuze Niyitegeka, navuze Mushayidi, ariko harimo n'abandi benshi cyane batazwi. Harimo n'abavuyemo vuba. Victoire Ingabire yamaze imyaka 8 y'ubuzima, imyaka 8 nta cyaha yakoze. Umuryango harimo na Sankara nawe arafunze na Hermani n'abandi benshi nyine nibyo navugaga ntabavuga ngo bamare ngo barangize. Twibuke ukuntu wari ufatanyije na Gilbert mwene data ushaka kwiyamamaza ku perezida ariwe Diane Rwigara n'umuryango we, ukuntu bafunzwe bakamara umwaka bazira ubusa, babafungura bakavuga ngo bari baribeshye nta cyaha baregwa. Ibyo bintu ntitugiye tubyibagirwa rwose. Niba hari ibintu twese twagombye guhuriraho, twese niyo twaba tutari muri bridge n'abatari muri bridge twagombye guhurira kuri ubwo bufatanye tuvugira inzirakarengane. Inzirakarengane si ukuvuga ko ziba zarapfuye gusa, hari inzirakarengane zifunze ziborera mu buroko. Hari abazimijwe. Kizito Mihigo ntabwo namuvuze, kigiye kumara amasaha 2 tutavuze Kizito Mihigo, ariko buriya hasigaye iminsi mike tukibuka n'ukuntu bamwishe, tukamuvugira, tukifatanya n'umuryango we n'inshuti ze zose. Rwose Rwanda Bridge ntabwo izabura muri ibyo. Nari ngiye kubyita ibirori, ariko ni ibirori by'akababaro byo kwibuka abantu bacu bagiye bitwa n'ingoma ya Paul Kagame na FPR. Murakoze cyane. Murakoze. Iki kiganiro nicyo cya mbere dukoze, bivuga ko tuzakora ibindi biganiro. Na Kizito waruvuze, numva ukwezi turimo ari ukwezi gukomeye cyane k'umwihariko, tuzamuvuga cyane. Abandi batangiye kumuvuga, natwe tuzabona uburyo tumuvuga. Hari byinshi akwiye kuvugwaho, ariko rero hari ibibazo byinshi twagomba kuzaganiraho iminsi iri imbere. Nkaba rero nasoza nanjye mvuga ko kuyavuga atari ko kuyamara. Turangije ikiganiro cya mbere, ariko tuzakora n'ibindi biganiro. Mboneyeho rero gushimira abantu bose bafashe umwanya bakumva iki kiganiro, ndetse n'abazafata umwanya ikindi gihe bakacyumva. Ndabashimiye, murakoze cyane, murakagira Imana. Iyi ni YouTube channel ya Rwanda Bridge Builders. Kugira ngo amakuru yacu azajya kugeraho ku gihe, iyandikishe ukora icyo bita abonnement cyangwa se subscribe, hanyuma kandi ntibibagirwe gukora share cyangwa se partage. Murakaza neza kuri channel ya Rwanda Bridge Builders. Urambiwe u Rwanda rurangwa n'ubwicanyi, urifuza igihugu kirimo ubwisanzure. Munyarwanda, munyarwandakazi, sanga Rwanda Bridge Builders. Rwanda Bridge Builders bisobanura abubatsi b'ibiraro by'ubumwe bw'abanyarwanda. Rwanda Bridge Builders ni iteme rihuza abaranira impinduka nziza mu Rwanda. Munyarwanda ukunda igihugu cyawe, waba mu ishyaka cyangwa ishyirahamwe rya societe civile, wikorera mu bwigunge, sanga Rwanda Bridge Builders. Mufatanye ibyo bikorwa by'indashyikirwa, mukuru u Rwanda ku ngoyi y'igitugu, maze twubake ubumwe bwacu bwo nkingi y'amahoro arambye. Intego ya Rwanda Bridge Builders ni ukubaka u Rwanda rutubereye twese. Rwanda Bridge Builders ni iteme rihuza abanyarwanda.